uburaya ubucuruzi udupfukamunwa mbere wakoraga uburaya ute tubwira inzira wabukoragamo njyaga mu muhanda nkaba nahura n'abagabo babiri cyangwa batatu cyangwa simbabona nyine bikagenda bite bakwishyuraga bate ingorane wahuriragamo nazo usa nkaho nyine utubwira nk'ubuzima bwawe hari igihe uhura n'umugabo wawe akaba yaguha ibyo bitanu cyangwa akaguha bibiri hari no kugira ngo araguhe igihumbi biterwa n'ubushobozi afite ubwo abo bose mwaba wababonaga ku munsi nababonaga ku munsi hari n'igihe ugenda ntubabona ubwo bakwishyuraga nk'amafaranga angahe amenshi yabaga ari angahe amakeya wishyurwaga ni nk'amafaranga angahe abagabo muri iki gihe wishyuye menshi ni bitanu kandi bitanu hari igihe akubwira ko ari ukurarana hanyuma uwaje kubireka ute ni ingorane wagenda guhura nazo tubwira uburyo waje kureka nk'uburayi ingorane naho uhura nazo hari igihe ugenda bakakwambura hari n'igihe wenda we yanakubwira ngo aragukubita umuntu ahura n'ingaruka nyinshi wowe waburekeye iki naburetse kubera izi ngaruka za covid zaje nta hantu wabukorera kubera iki gute gusa wajya gutegera twategeraga ku muhanda ubu rero ku muhanda n'ahantu wahagarara kubera n'amasaha hari bamwe bavugaga bati baranabitinye kubera uburyo nta buryo bwo kwirinda covid umuntu akora uburaya we wirindaga gute sa nkaho bitubwira urabona mu mwuga w'uburaya nta kuntu wakwirinda mbese wahura n'umugabo mudakoranye ngo ntabwo bishoboka nta kwirinda byabirimo urabona harimo ingaruka nyinshi zo kuba wakwandura na korona rero nahise mpura n'umugiraneza mu ikarito y'udupfukamunwa ntangira kuducuruza hari ingaruka nyinshi ushobora kwanduriramo korona gute urugero ni nk'izihe ugiye kuryamana n'umugabo mbese habamo metero na metero ibamo muba mwegeranye uburaya se wabutangiye ufite imyaka ingahe waburetse ufite ingahe wari umaze wenda nko gukuramo amafaranga angana uburaya mbumazemo imyaka irenga igera mu icumi amafaranga nabukuyemo ntayo amafaranga y'uburaya ntabwo abikiga iyo uyabonye urayakoresha uvuga ngo ejo nzabona andi hanyuma ubwo noneho waje kuyoboka iyo kugurisha udupfukamunwa ute wabonye igishoro gute byifashe bite umugiraneza twarahuye mu ikarito y'udupfukamunwa ndavuga ni sinaturika twose nta cyo kurya mfite ntangira kujya njya kuducuruza kamwe kagacuruza 500 mbonamo amafaranga nkabasha kwishyura inzu nkabasha no guhaha ibyo kurya ubwo watangiranye nk'amafaranga angahe cyangwa baguhaye tungahe ubu umaze kugera nko ku gishoro cy'amafaranga angahe natangiranye ikarito umugiraneza yampaye ndatugurisha dushize ndarangura n'utundi ntangira kujya nkora ubundi kwizigama maze kugera 20 kuri konte kandi mba nanahashye nishyura n'inzu namashije kwishyura amezi abiri amoko y'udupfukamunwa ncuruza ni twinshi ariko mfite santa ya dutatu hari utungutu ntugurisha 500 utungutu twaragabanutse na 200 barakwishyura hanyuma tubwire nsa nkaho tubwira ubu umaze gukuramo nk'amafaranga angahe kuva watangira amafaranga amaze gukuramo amaze kwizigamira 20 hanyuma intego yawe ubu nk'umuntu wavuye mu buraya ubupanga iki uteganya kuba umuntu ki uzabigeraho ute mu buraya nta cyiza cyawe kibamo habamo ingaruka nyinshi ushobora kwanduramo virusi itera sida bakagutera inda ntumenye n'umwana se hanyuma ubuteganya kuba iki uzabigeraho ute unyuze mu zihe nzira ikibazo mfite ni ukuvuga ngo umunsi korona yashize ikintu nzakora numva nanjye bishobotse ntabwo umucuruzi ukomeye nkabasha kwishyura abana amashuri ndi umumama w'abana batatu kuba nabasha kubishyurira ishuri nkabagaburira ntasubiye mu mwuga w'uburayi ubikoze ute se hari ibyo uteganya njya numva ngo habaho abagira neza baba bafasha abantu njye sindamubona ariko ngeze amahirwe nkabona abagira neza bakamfasha nkabona abantu bacuruza amakara bibafasha wenda nanjye nashaka mbonye abantu bamfasha nkabona icyo gishoro nashaka nareba ahantu ushyiramo idepo y'amakara ngacuruza
igishoro iyo umuntu avuze igishoro umuntu yibaza uwahera nkawe nko ku igishoro kingana gite buri ugize nk'amahirwe ngize amahirwe nkabona nka 500 wenda nakora neza nkabasha kubaho neza no gutunga abana nkabishyura n'amashuri nk'umuntu wamaze igihe mu Buraya ni nk'ibihe bibi wabonye ni iyihe nama noneho wasoza ugira na bagenzi bawe bakibukora mu Buraya nta kintu cyiza nabonyemo iyo ubonye amafaranga urayanywera ukayasengera uvuga ati ejo nzabona ndi nta cyiza cy'uburayi yemwe inama nagira bagenzi banjye ni ukuba babureka ni ukuba babureka bagakora iki ubwo nkawe ni nk'icyo wababwira bagakora cyabatunga numva bibaye byiza nk'umuntu yashaka ikindi kintu akora kuko mu Buraya nta cyiza kibamo hari umuntu wenda wumvisha se watunze iduka cyangwa washatse ikindi kintu kizima akora ntacyo wasoza noneho utubwira ikibi waboneye mu Buraya n'icyiza wabonye mu kwikorera uticuruje umubiri icyiza nabonye mu kubaho wikorera ni uko ubona amafaranga yawe wavunikiye utagiye gushaka abo bagabo ngo urabura ngo baraguha hari n'igihe uhura n'umugabo ukaba wamwiba nta cyiza cy'uburayi ejo mwahura akagukubita akaba yakuvusha urugomo rero nagize amahirwe mvuye muri ubwo buraya nta mugabo urankubita numva ari cyo kintu nasorezaho na bagenzi banjye mbagira inama yo kuba babureka tugashaka icyo dukora murakoze namwe murakoze